nongeye kubasuhuza cyane mwese mukurikirana Voice Moderi Rwanda TV. Tutangiye isomo kwiga kudoda season ya 19 episode ya 22. Ni ukuvuga ngo turimo turakora iriribaya ryacu muri kureba hano. Sasa rero turi hano kuri moderi za hano mu gatubuza, tumaze kuzisoza, turi gushyiraho kariba kari hejuru ku musozo kari uri kureba, niko turi gushyiraho naho ubundi moderi z'u Rwanda kuzishyiraho. Usibye bino bipesi biri kuburaho, naho ubundi ibindi byose turi nko byarangiye. Kakaboko ko twaragasoje, ariko ntabwo turakira bipesi ngo umuntu uko babishyiraho no ku mafungo 3 nyenyeri umuntu aba yafunguye mu ikata. Ni ukuvuga ngo ibi byose ugomba kubibona neza akantu ko kandi. Ni ukuvuga ati wowe mushyashya wowe dutangiranye none aha ngaha, reka mbaze nkwereke incamake, ariko mbere yo kuzikwereka ubanje kubona moderi turi gukora iyo ariyo n'iriribaya uri kureba hano. Sasa rero mu ncamake nabigishije uko bafata ibipimo, uko bapima, kubera ko mwarabinsabye murambwira ati nabyo njya bibigisha. Ni ukuvuga ngo nyuma yo gufata ibipimo ndababwira ati babigabanya gutya, bateranya aho kutire gutya, nyuma yo guteranya aho kutire tujya gushushanya. Ibi byose mwarabibonye kuko ntago wakata umwenda utashushanyije. Nyuma yo gushushanya turakata. Mu gukata rero ntago biba byoroshye, ugomba kubyitondera ukamenya neza ko washushanyije neza, ukamenya ko nta bibazo bindi bizazamo, kubera ko iyo ugize imyaka wakazamo ibibazo waramaze gukata tayari hari igihe uba warabyangije ku buryo byasaba gushaka ikindi gitambaro icyo ngicyo wakase nta kintu wagikoresha kubera ko uba waramaze kugikata. Bivuze ngo hano mu ikata ugomba kwitondera. Sasa rero nyuma yo gukata tujya mu bintu byo kumeka virizorine, nyuma yaho tujya kudubura, nyuma yaho dukora moderi. Ibi byose mwarabibonye. Ni ukuvuga ngo niba ngibi ndi kubereka hano bino biri mu ncamake mwarabibonye, niba ngibi nabyo mwarabibonye. Ni ukuvuga ngo ahantu tugeze ubu ngubu turi hafi gusatira ku musozo. Reba niba ngibi ndi gukora hano, ibi nabyo mwarabibonye. Ubu urabona hasigaye iki? Niba ngibi dore mwarabibonye, wabibonye. Ni ukuvuga ngo ahantu tugeze turimo turasoza no moderi hari hejuru ku ijosi, turi gushyiraho akariba. Mu kanya harakurikiraho icyo bita epensi. Abantu rero mubona epensi zibagora zibakomerera, ndagira nkubwire ngo ube hafi kubera ko mu kanya tugiye gutangira ibintu by'amaepensi. Nyuma y'amaepensi turaza gutera imashini, nyuma yo gutera imashini duteranye, nyuma yo guteranya dutera ibipesu, nyuma yo gutera ibipesu tube turasoje iribaya ryacu. Sasa rero muhite muribona ryuzuye neza akantu ko kandi. Mwatangiye muryiga, none rero twatangiye muri episode ya mbere twiga akantu kandi turaba tugeze ku musozo. Wakibaza ati se finali iraza kuba episode ya kangahe? Aka kanya rero ntabwo mbibatangarije, ariko mutegereze. Ni ukuvuga ati mu gihe gitoya muraza kubona finali nayo ije. Sasa rero ntabwo tinda, reka tangire dukomeza twagarukiye nta gutinda. Hano masubije inyuma nk'umunota umwe kugira ngo mbaze nkwibutse neza aho twagarukiye, ubanze uhibuke. Kwa turi gutera kari agashumi ko hejuru ku ijosi imbere, cyangwa se ku gipande cy'imbere hejuru turi gutera ako twakwita nk'akariba. Tuvuze kariba uhita ubyumva vuba, uhita wumva nyine umumaro wa riba ko ari ugufunga ahantu cyangwa se kuyidesigninga ahantu, ariko ari ugufunga ahantu nko ku musozo tayari uko bayitera uba wamaze kubyumva. Rero kano gashumbi k'igitenge mba nakitiranyije na riba kugira ngo uhite wumva ibyo ari byo. Ni ukuvuga ngo hariya narakubwiye ngo ndabaza ntiherere ku bwiza, uko ndi kugatera ni nk'uko nagateye ku gipande cyo ku maboko. Amaboko nk'uko nagiye ntera utuntu k'uturibara ku rutugu, na hano ku gipande cy'imbere niko ngiye ugatera. Gusa ndabona n'akase kanini ngiye kukagabanyaho gatoya, kubera ko narakubwiye ngo aho kugira nkate gatoya nawe uzagakate wenda bibe byakuranira, kubera ko nakase gato nakata kanini nawe wazabona kakubanye kanini ukakagabanya. Ni ukuvuga ati ronda gahina kuriya. Ibi ngibi murabimenyereye, ibi ngibi narabibigishije cyane. Umva no kuririmba hariya ziriya moderi twakoze imbere ku gipande cy'imbere mu gatuza hariya hasi dushyiraho uturiba, biriya twabikoze byo guhina kuriya. Hariya ku musozo wo hasi kuri moderi ya ziriya furonse hasi twabihinnye kuri iriya riba yo hasi. Rero ibi ngibi tumaze kubikora inshuro nyinshi muri iri somo. Nshakana hano nakicegekera, ibindi byose mukaba mubireba namwe akantu ko kandi. Urabona ko hano mba naborohereje cyane pe, mba naborohereje kandi ngo turi gusatira ku musozo. Ibisigaye ntabwo ari ibintu bitinda, ntabwo bitinda. Turi kuri episode ya kangahe? Ni 22 harya. Ni ukuvuga ngo uko byamera kose episode ya nyuma iri hafi, ariko ntabwo namenya ngo hasigaye zingahe. Aka kanya ntabyo mbabwiye, ndabizi hari abantu bahita biyorohereza bakavuga ngo ubwo hasigaye nkeya nzongera kugaruka no kuyasoje. Reka ntabyo nkubwiye, tegereza nzagutangariza ko tugiye kugera kuri finale, hari kubura episode imwe yonyine kugira ngo dusoze. Uyu munsi ndabahereza izigera muri 2, no ku ikoti naho turakora 2. Urabona ko hano iki gitambaro ndi guhiniramo ni kinini, rero hangiye kukigabanyaho gatoya. Ko nari nakase kabiri, bivuze ngo kabiri kambanye kanene. Erega bitewe naho ugiye gutera kano kariba, hari igihe ubona riba yakubanye nini cyangwa yakubanye ntoya. Urabona nka hano imbere nta bintu by'amakwitire menshi ndimo ndateraho cyangwa by'amafurotse nk'ibyo ku rutugu. Hahandi wabonye ku rutugu ku kaboko twateye riba, wabonye ko yashatse no kutubana ntoya. Ni ukuvuga ngo hari moderi amafurotse agerekeranyije abyimbyemo bimeze ukuntu, ariko hano imbere ku ijosi hoho do n'akantu gato gusa karambuye ndimo
ndimo ndagira ngo nkwikire gusa hariya ntago ari ibintu bitwara riba nini cyane ku buryo umubyimba wa riba cyangwa se ubutambike bwa riba byagusaba riba nini wenda igeze nko muri kabiri. Urabona ko nkoresheje nka 1 n'igice nibura 1 n'igice. Murihanganira akabazo k'ijwi harimo utuntu k'utugiripe ukuntu ariko se nkunda kubibabwira se ni ukuvuga ngo mubyihanganira nyine n'ibintu bibaho mashaka kubiseguraho mbere yuko mubitangira kubikeka. Ndabizi hari abantu bahita babikeka bakavuga ati ko numva ijwi riri kurusokonura. Ibyo bintu nabikuye ku muntu, hari umuntu twigeze gukorana nawo mu mabuja, yari mu mabuja wanjye icyo gihe, noneho najya ndwara utugiripe tutari kwanagaragara akaba yabimenyekana ko numva uri kuvuga nk'umuntu ufite utuntu k'utugiripe wanyweye imiti hakiri kare cyangwa wanyweye ku miti cyangwa hari iby'ukuntu nyine ibintu nk'ibyo. Ni ukuvuga ngo yabaga yabiketse kubera ijwi ryanjye yabaga yumva ko habayemo impinduka. Ni ukuvuga ngo hano rero ndimo ndateraho kariya karimba hano ku ijosi kugira ngo nyine nawe wagire isuku hamere neza. Hari abanaze gushyiraho k'umukara kugira ngo umukara utaba mwinshi bikaba akavuyo. Hari ukuntu umukara uhita wambukiranya hariya hejuru ugafata ijosi ryose, kandi kuri design y'imbere umukara ugarukira hagati na hagati w'akariba. Rero icyo gihe naba nishe moderi, niyo mpamvu hano hejuru mashyiraho agatenge kugira ngo ntaza kwica moderi kaba akavuyo. Urumva yibaza nsize riba hano no ku kaboko ku rutugu nkayihashira, ariko ku gipande cy'inyuma ntigeho. Ndetse ku gipande cy'inyuma hari riba ijyaho, ntitwadubuye tukafunga. Ngayibaze nawe riba itazengurutse n'ijosi byose basi, gusa urumva yabisa gute? Ntabwo byaba bisa neza pe. Niyo mpamvu hano mbanasizeho agatenge kugira ngo nubireba abone ko ari igitenge kikagera hejuru, nta nubwo wakeka ko ari riba utabyitegereje neza. Ntago wakika kana akantu k'akariba mba nakase nkagateraho hariya. Turakomeza kugatera nk'ibisanzwe, ariko hagati aho nkomeza kubwira abantu barimo baransaba episode ya mbere kuri iyi season ya 19 cyangwa se kuri moderi turi kwiga hano. Ni ukuvuga ngo episode ya mbere n'ubundi sinabigisha ukuntu wayishaka. Ijya muri YouTube yawe wandikemo, reba aho hasi kuri iyo nakita nk'amagambo nyine yanditse kuri iryo somo aho hasi ngo isomo kwiga kudoda season ya 19. Ibyo ngibyo nawe nibyo ugomba kwandika muri YouTube yawe muri research hariya, ukandikamo ngo isomo kwiga kudoda gutyo byanditse aho ngaho, ukandikamo season ya 19 nka gutyo byanditse aho ngaho. Nimba ari episode ya mbere ushaka ukandikamo episode ya mbere, ako kanya ukibyandikamo bishoreranye gutyo ugakora search bihita biza. Rero sinzi impamvu abantu benshi banyandikira mukambwira ati wama episode ya mbere, ariko abo ni abantu batamenyereye imikorere ya YouTube. Akenshi iyo uyimenyereye bubizi cyane ko mba nabikurikiranyije ku murongo. Nimba urebye ugasanga duhiriye hano, jya kureba episode ya mbere ukore research gutyo urabibona. Reka nzakora aka video kabibereka neza kugira ngo murusheho gusobanukirwa. No kuvuga ngo hano urabona ko maze guteraho moderi zacu zose, ariko ntago ari zose umenye ko ari kubura ibipeso, bivuze ngo ntago turasoza. Ibipeso byo tuzabitera nyuma tumaze guteranya iriba twasoje. Urabona ko moderi zose zimeze neza, dore amaboko yacu ngariya azajyaho ameze kuriya. Ibi byose twabikoze mwarabibonye, nawe ubu wabyikatira ukabiteranya neza akantu kandi gusa ari amaboko yacu aracyafite ikibazo hari hasi dore tuyenyere turacyakasemo. Biriya nabyo ugomba kumenya ibyo ari byo, ukamenya uburyo ki tuzabihuzamo kugira ngo birusheho gusa neza. Ni ukuvuga ngo ntabwo ari gupfa gukurura gutyo gusa ngo ubihuze, oya kaduteranya ahubwo tureke gutinda. Sasa rero mu gutera guteranya amayipensi. Gutera amayipensi rero ni ukuvuga ngo ikintu hano ugiye gukora, ndafata igipande cy'imbere gihindemo kabiri nk'ibisanzwe. Tugiye gukora pensi, abantu mudasobanukiye pensi na hano twagarutse. Reka ndisobanure neza akantu kandi nitonze kugira ngo na wa muntu mushyashya na wa muntu wasabye rino somo ashobora kuba amayipensi atamenyereye cyane. Umuntu wakoresheje iriribaya ashobora kuba amayipensi atamenyereye cyane. Ubwo ati umuntu wakoresheje rino somo ngo ndikore rero naye ndarikora, reka njye gusesengura ipensi. Ariko iyabo ari njye nitegurira rino somo, ipensi ntabwo nazitindaho cyane. Rero ipensi zo ku gipande cy'imbere turagihinamo kabiri dutambike kane ku muntu mukuru. Ku muntu mukuru ni kane. Hari abambaza ngo umwana ni kangahe. Iyo ari umwana uhita ukuraho igice bikaba 3 n'igice, kandi ipensi z'umwana ntabwo zibyimbyamo kuko abana nta mabere bagira. Iyo umuntu afite amabere nibwo zibyimbyamo. None iyo ari umwana cyane wagahinjaho mana yanjye, aba ari urw'umurimbo dufite umubyimba nka 25 santimetero, nako 25 n'icya kabiri cy'igice. Ni ukuvuga ngo sasa nimara gutambika kane, ndapima n'urutana ku rutugu hejuru umanuke nibura ku maha yo gusiga turamanuka 6. Wibuke ko ari amaha maremare, tumanuka hagati ya 11 na 12. Hano ndamanuka 6, nongera amanuke na 5 haranshyire hakagwa. Dore ingo ya mbere iri kuri 6, ingo ya kabiri iri kuri 5. Hariya kuri 5 rero naho ngiye gushyira ipensi itambitse. Uri kubibona? Hano kuri 5 nakubwiye ngo najya 6 niho ipensi yagaze izahera, niho hari amabere aba yicaye. Ariko hariya kuri 5 niho hajya ipensi itambitse. Umumaro wa ipensi itambitse rero
ni ukugira ngo ugarure amabere yamwe abashaka kwa kundi amabere abashaka kujya nko mu kwaha umuntu yambaye umwenda ukabona nyine amabere yagiye mu kwaha wenda pensi ihagaze yahagaritse aho kugira ngo ahagarare aho hagati ahita yigira mu kwaha iyo pensi itambitse ihita iyagarura niyo mpamvu bigomba kujyamo ari itegeko noneho iyi ngiyi yindi ndende iyo namanutse 6 ari amaha yo gusiga ni ukuvuga ngo namanuka nibura 11 cyangwa 12 bitewe n'uko umuntu amabere afite ukuntu angana iyo ari mato umanuka 11 iyo ari manini umanuka 12 ni ukuvuga ngo wenda ngahita nsubira inyuma ho rimwe nkashyira ipensi itambitse umundi mpamvu namanutse 6 hari ahandi nkamanuka 5 ni ukuvuga ngo 6 niho ipensi y'amaha yo gusiga nyigarukirije ariko iyo aba afite amabere manini nibura namanuka 6 n'igice noneho hariya ndatambika 6 hari kuri iyo ipensi itambitse ndapima nurutse hagati nabwo ntambike 6 bine nkozi hano ngiye kubikora ku gipande cy'intu rero tubibona neza noneho ipensi itambitse ndaturuka hariya nyine namanukiye wa mubare wacu wagarukiye wa 5 natambitse 6 mpite cy'umurongo ugera mu kwaha uturutse hariya ukajya mu kwaha hirya ibi bintu ugomba kubimenya kuko ipensi itambitse igomba kugenda igakora ku gice cyo mu kwaha hirya hariya niyo itagera mu kwaha neza ariko ikagera kuri kutire ku ruhande ku rundi ruhande sasa rero nawe reka ntambike 4 nongere mbipime 2 kugira ngo ubibone neza ipensi ihagaze nakubwiye ngo niyo guterura amabere kugira ngo ntamanuke nyine wakambara moderi ukabona nta forome ifite imbere noneho ino 4 ntambitse ku bantu bakuru bose utambika 4 uko yaba angana kose kereka ari wa muntu munini koko bikabije nibura nka 4 n'igice ushobora kuyitambika ariko ubundi abantu we yaba munini ya muto ubundi abari 4 noneho manuke ka 6 nongera manuke 5 nshyire akagwa hamwe namanutse 5 matambike nurutse hagati 6 aba ari itegeko ku bantu bose ajya utambika 6 nta kibazo noneho mpite cy'umurongo ugira hano mu kwaha ndebe neza ko ubura nayo ipensi yo hasi naho natambitse hariya umeze kuriya ni ukuvuga ngo umumaro wa ipensi itambitse nakubwiye ngo kugarura amabere kugira ngo atajya mu kwaha hari ukuntu umuntu yambara amabere yiwe bitewe wenda nimwe mu bizi dange njyewe ntabyo nzi njye navuga ati ndi umuhungu cyangwa ndi umusore urumvikana ntabwo tuba dufite amabere manini ariko mwebwe mubizi kuturusha ni ukuvuga ngo hari ukuntu amabere amera nk'agiye mu kwaha birumvikana sinzi wenda ngira nimwe mubizi kundusha ariko rero iriya ipensi itambitse itiyagarura hano rero ndamanuka 2 kuri iriya ipensi ihagaze niho mpiniye manuke 2 none kumanuka 2 mbyimbye rimwe hariya ririya rimwe mbyimbijemo niho ipensi niho amabere neza aba yicaye noneho hano hasi hose ngende mfatamo rimwe baburetse gaturebe rimwe iyo ari umwana hano ugenda ufatamo nibura igice iyo ari umwana cyane ufatamo nka 25 ipensi itagaragara yo murimbo gusa iyo utayisizemo nabwo biba bisa nabi ni ukuvuga ngo hano ndamanuka haransongorora murongo kari akantu nsongoye kameze kuriya kari nakitira navuga ngo ni nk'agasuti yansizemo kari akantu kameze nk'akihese niho ruzingiye muri ipensi ibyo bintu wabyumvisha hariya niho amabere yicara neza ku buryo kari akantu mbasizemo kameze nk'agahise kuriya nakagereranya nk'agasutiya nk'isutiya reka tubivuge gutyo ni ukuvuga ngo hariya niho umva ipensi nuyica izapfira hariya ahangaha hano mbaye nk'uheta kuriya ahandi ndi kumanuka muri rimwe hano ni mu nda ni hasi y'amabere ahari amabere haramba naharenze ahari amabere ni hari amaze guhita gusa kugera hano hasi abari ahandi mu nda kugira ngo hatazamwe icyuka erega buriya sezi y'amabere ibiruta mu nda ukuntu ni ukuvuga ngo rero munsi y'amabere hashobora kuzamo icyuka rero kugira ngo amabere yicare agomba kwicara nuko munsi yaho nta wundi bufatemo niyo mpamvu mba nafashemo rino rimwe kugira hasi ibi bintu wabibonye ni ukuvuga ngo no ku rundi ruhande ngiye kubikora rero yabyitegereze neza wa murongo uhagaze niwo mfatiyeho umwenda niwo ngiye guhiniraho umwenda kuriya urabibona dore n'ibiriya nta bindi reka nizere ko musobanukiwe ndabizi mu kanya muri comment murambwira uburyo kimubonye muri no somo ntago byabura ni ukuvuga ngo rero ni ukuvuga ngo hano hantu iyo maze guhinamo kuriya nakubwiye ngo ku muntu mukuru oya mbere na mbere ndabaza nturuke hamwe na 6 yagarukiye manuke 2 nturutse hamwe 6 yagarukiye noneho mpite mfatamwe igice guturuka hamwe 6 yagarukiye manutsemo 2 noneho nyuma hasi ya 2 ngenda nafatamo rimwe mbyimbye rimwe wabibonye noneho mutaca umurongo hariya kuri iriya rimwe iyo ari umwana ubyimbya igice iyo ari umwana cyane 25 nayo itarimo ariko ari akantu k'umurimbo gusa kagaragaza ko akayipensi k'umurimbo karimo kuko iyo karimo nabwo biba bifite akadizayini gasa neza ukubona noneho uhitamo kari akantu iyo ari umwana ntabwo ugahitamo kubera ko banabyimbijemo gatoya uhita umanura gusa akantu kahisemo gato ugahitamo akantu katagaragara kuko abana nta mabere bayicaramo hari ababa bafite
urumva nyine umwana hari n'ukuntu aba afite amabere ataraba manini wenda aba ataratangira wenda kuvuga ngo amabere aragira aho yicara ngarambara isutiya reka icyo gihe rero ntabwo ari ngombwa ngo ubyimbye muri ririya rimwe. Niyo mpamvu abantu mukora ipesi z'abana bakabyimbya muri mwe mubona mwazishe mukabona mu gatuza hejuru mwamaze kubyica kare. Kandi abantu bakora ipesi ntibatambike iriya kane bakagereranya. Abo bantu ipesi zabo zirahenga ugasanga imwe iri mu rubavu indi iri mu nda hagati izindi yazicuritse yazihengetse yakoze iki. Aba bantu njye babona hariho nigeze kubona kandi nawe arigeze gusa sinzi nimba ajya kurikirana amasomo yanjye ariko ntabwo ajya akurikirana. Niba akurikirana ntabwo ibyo bintu yabikora. Ni ukuvuga ngo sasa twagiye kuri ipesi itambitse. Ipesi itambitse yo nabwo ndahinda ko hakundi kuri wa murongo ariko ntabwo biri bunsabe kubyimbyamo rya rimwe. Hoya ririya rimwe ntabwo ari itegeko. Ntabwo ari itegeko kuri epesi itambitse. Epesi itambitse nta nubwo wemerewe kubyimbyamo rimwe. Nibura ndahina kuriya mbyimbyemo igice kizayagarura pe. Ndavuga amabere kizayagarura. Igice nicyo ndi bubyimbyemo nabwo hari ku ruhande gusa. Mutacu umurongo urabona nyine ubitekerejeho neza urabona ko hari ku ruhande ariho mba mbyimbijemo honyine. None epesi kamera nkaho ituruka hari ku ruhande ibyimbyemo ifashemo ari kinini urabona hari ntabwo amabere yajya mu kwaha ntibyakunda. Ahubwo se bikunze gute kandi mba nyasunikiye hagati ngayibaze pesi yo kwa kumwe yasunikiye hagati n'indi yo kundi ko yasunikiye hagati bivuze ngo araza kubyiganiramo hagati. Sasa yaragome hagati design yawe igaragare neza nimba ari akadiba kagaragare neza nimba ari ikanzu igaragare neza yewe umwenda wose moderi yose wakoze igaragare neza. Kubera iki za ipesi zawe umumama igihe cyose atari umwenda utaratse wenda nk'akadomboro ikanzu itaratse hari n'amakanzu ataratse rigasaba kujyamo ipesi birashoboka cyane ariko iyo atari imyenda imeze gutyo ugomba gushyiramo amayipensi. Nkubwira ati season na 19 episode 23 ntiyicikwe kandi nkubwira ati umenye neza ko wakoze subscribe. Ikindi kintu nimero y'inkunga ngiye aho ngaho ushaka kudutera inkunga aho waba uri hose. Nkubwira ati ku muntu uri mu mahanga iyo nimero wenda atayikoresha ngo bikunde wanyandikira kuri WhatsApp n'ubundi kuri iyo nimero tukareba ubundi buryo buba buhari. Nkubwira ati aya masomo yose aba yavuye mu nkunga zanyu hamwe nanjye tugahuriza hamwe. Niyo mpamvu rero ugomba kudushyigikira kugira ngo turusheho gutera imbere. Kandi ikindi wajya no muri group unyandikire kuri nimero umbwira ati shyira muri groupe ngushyire muri groupe. Bye bye University Model Rwanda TV ndabakunda cyane. Tubonane mu kanya dusoze epesi zacu tujya no kuzinyuma muzige nazo muzimenye mumenye ko epesi z'inyuma nazo ni urundi rwego rwa kabiri turaba tugiyeho. Bye bye rero kadusubire mu kanya kandi ntucikwe mu kanya gato cyane indi episode irabisohotse.